Ushoboye kumwita Kibonke cyangwa ukamwita Clapton, byose nibyo kuko aba bavuga umuntu umwe. Ariko se wari uzi ko amazina ye y'ukuri ari Mugisha Emmanuel? Ni umwe mu banyarwenya n'abakinnyi ba filime bagezweho mu Rwanda, wamamaye kubera impano ye idasanzwe yo gusetsa no gukina filime. Urugendo rwa Clapton Kibonke ntirwari rworoshye habe na gato. Mbere yo kuba icyamamare, yakoze imirimo itandukanye ashaka imibereho. Nyuma aza kubona amahirwe mu gukina filime no gukora urwenya, aho impano ye yatumye yigarurira imitima y'Abanyarwanda benshi. Yagiye agaragara muri filime zitandukanye ndetse no mu bitaramo by'urwenya, bituma izina rye rirushaho gukomera. Twikojeje gato mu mpfunyapfunyo mu buzima bwe bwite, Clapton Kibonke yasezeranye imbere y'amategeko na Ntambara Mutoni Jackie mu mwaka w'ibihumbi 2018. Bombi bubatse umuryango ufite abana batatu, uwa mbere bamwise Mugisha Nera, uwa kabiri bamwita Mugisha Neva, uwa gatatu bamwise Mugisha Nolan. Nyuma y'imyaka 8 babana, ku wa 4 Mata mu mwaka w'ibihumbi 2026 bakoze ubukwe bwari bumaze igihe butegerejwe. Byitabirwa n'imiryango, inshuti ndetse n'ibyamamare byinshi byo mu Rwanda. Uyu munsi Clapton Kibonke akomeje kuba umwe mu mazina akomeye mu myidagaduro nyarwanda. Akora filime, akamamaza ibigo bitandukanye kandi agakomeza gususurutsa abakunzi be ku mbuga nkoranyambaga no mu bitaramo. Uwo yari Clapton Kibonke, Mugisha Emmanuel.